Satani nubwo yatwima inzira Imana yaduhagurukije itanga inzira Satani ararwana ariko ntabwo ari umuneshi Satani azi kwitambika ariko kunesha gufitwa n'ivuga bikaba yategeka bigakome ntabwo uzaheraho Satani yavuze kuzahera uzageraho Imana yavuze kuzagera abantu nka batatu banyumvise batere haleluya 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 ntabwo uzaheraho Satani yavuze kuzahera ahubwo uzageraho Imana yavuze kuzagera Imana ikeneye ko tugirishaka Imana ikeneye ko tuyirwanirishaka Imana irashaka kudashigikira igwazizi bibi haguruka mu gihe cyawe Imana ikeneye abahaguruka batabajije abandi Imana ishaka abagwani Imana ishaka tawe barebyeho haguruka mu gihe cyawe uri Imana ihambaye uri Imana ikora kera bakwiringiraga bari bari mu mahoro tugufite Imana yumva Imana ikora Imana itabara twagiye tubona ineza yawe waturinze bwije uturinda buteye twahuye n'ibyo kutwica ntibyatwica abadayimoni baraduhagurukiye uduhagararaho baturwaniye intambara tudashoboye ba Baraki bashatse kuduheza mu kibaya bashatse kuduheza mu kibaya ba Baraki bashatse kuduheza mu kibaya bashatse ko tudatera intambwe uraturwanirira Imana ahagurukije Mose iramubwira ngo numvise kuniha numva no gutaka manuwe no kuruhura abisiraheli kugira ngo mbajyane mu gihugu cy'amata n'ubuki Imana ibwira Mose amata imubwira n'ubuki hanyuma Mose nawe araza avuga nk'uko Imana yavuze abwira abisiraheli ati murekeraho kurira mureke no gutaka ivuga bikaba yategeka bigakomera yumvise kuniha kwanyu abisiraheli batubwo yabyumvise ihabwa icubahiro Mose ababwira ngo yibutse isezerano yagiranye na sogokuruza Aburahamu no ibakuye muri iki gihugu ibajyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki Abisirayeli bumva amata bumva n'ubuki babwira Mose ngo nta wakwanga kugenda barahaguruka ariko Imana ibahisha amahangane ibahisha inyanja ibahisha Yorodani ibahisha Yeriko ndagira ngo mbabwire ko ima ntabwo ivuga byose ariko ikora byose yego murayumvise ntabwo ivuga byose ariko ikora byose hari n'ibyo ikora kandi itarabivuze bisiraheli barahaguruka ngo bagere imbere gatoya inyuma bari basize abanyegiputa bari gushingura bati ni ukubera Imana Imana yari yarabivuze ngo bagere ku nyanja bati kwa jina na Yesu iyi nyanja kitari mu by'Imana yavuze mu iyi kutayivuze Mose ati nanjye ntabwo yayimbwiye nonese biragenda bite bati kibazo si iyi nyanja Mose ati kibazo si iyi nyanja igikuru ni Imana itegeka inyanja bati ubwo biragenda bite Mose ati twahagurukanye nayo iyo wahagurukanye nayo yitambika imbere y'ikigeragezo ugatambuka wemye ibikuri imbere si ikibazo igikuru ni Imana mwahagurukanye upfa kuba uri kumwe nayo Mose aragiye arayibaza iramubwira ngo ni igiki kiguteye kuntakira Imana rero nayo ibazaga ibyiza nka mwarimu mbwira Mose ati ni igiki Mose ati rero ntabwo uri kubona iriya nyanja Imana iti ari inyanja n'amaboko yanjye igikomeye ni ikihe Mose ati amaboko yawe arakomeye ibyo yakoze kwa Farawo ndabizi amaboko yawe arakomeye tuganire ijambo ry'Imana turasanga mu gitabo cya kane cya Mose citwa kubara igitabo cya kane cya Mose citwa kubara turasoma ibice 25 umurongo wa gatandatu kubara ibice 25 umurongo wa gatandatu dusome mu izina rya Yesu ari ijambo rivuze ngo umwe mu bisiraheli arazazanira bene wabo umumediyani kazi mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'abisiraheli
Aha. Umwe mu Bisiraheli arazazanira bene wabo umumediyani kazi mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'Abisiraheli baririra ku muryango w'ihema ry'ibonaniro karindwi. Feniasi mwene Eliyezeri wa Aroni umutambyi abibonye ahaguruka hagati mu iteraniro yendi icumu umunani akurikira umwisiraheli mu ihema abahinguranya bombi uwo mwisiraheli n'uwo mugore imufata ku nda ye mugiga ishira ubwo mu bisiraheli icene abishwe na mugigiyo bari inzovu ebyiri n'ibihumbi bine icumi uwiteka abwira Mose ati Feniasi mwene Eliyezeri wa Aroni umutambyi atumye uburakari bwanjye buva ku bisiraheli kuko yafuye ifuhe ryanjye muri bo agatuma narimbuza abisiraheli iryo fuhe ryanjye cumi na kabiri none vuga uti dore muhaye isezerano ryanjye ry'amahoro cumi na gatatu rizamubera hamwe n'urubyaro rwe isezerano ry'ubutambyi buhoraho kuko yarwaniye imana y'ishaka agahongera abisiraheli imana ishimwe dusubire kuri uyu murongo wa cumi na gatatu haravuze ngo rizamubera hamwe n'urubyaro rwe isezerano ry'ubutambyi buhoraho kuko yarwaniye imana y'ishaka agahongera abisiraheli mwakire neza ijambo ry'imana shima imana yandinze mu rugendo mfite intasho z'ahantu henshi hatandukanye aho nateraniye ni ku mudugudu aho mbarizwa nababwiye ko mfite iteraniro hano bambwiye ngo ningere hano mbasuhuze mfite umugabo nawe azi ko naje hano yambwiye ngo mbasuhuze mwakire izo ntasho mbazaniye ijambo kubera ko maze iminsi mfite ubutumire bwanyu nafashe umwanya wo gusenga mbwira imana ngo mana mbi ibyo njyana hanyuma rero iri ni ijambo imana yampaye rifite insanganyamatsiko igira iti kugira ishaka mu murimo w'imana imana ikagushigikira kanongere ngasubiremo iri jambo rifite insanganyamatsiko igira iti kugira ishaka mu murimo w'imana maze imana ikagushigikira imana ishimwe izi ni inkuru z'abisiraheli abisiraheli bari muri egiputa ni inkuru ndende ntashaka kwinjiramo muribuka ko imana itigenda urambura inkoni hejuru y'inyanja mose aragiye arambuye inkoni imana yohereza umwuka wo mu mazuru inyanja icikamo kabiri abisiraheli barambuka bageze imbere gato bahuye n'amazi y'imara aya mazi y'imara nayo yararuraga hanyuma babwira mose bati biragenda bite mose abajije imana imana yamubwira iti kigiti ujugunye mu mazi amazi araryoha baranywa baravuga bati si ubwa mbere yiyerekana imana ishoboye byose ntabwo ndavuga amahanga ane barwanye nayo ko dufite umwanya muto ndashaka kugera ahantu nasomye hanyuma rero bageze mu kibaya cy'imowabu bari bitegeye igihugu cy'imowabu iki gihugu cyari kiyobowe n'umugabo witwa baraki uyu baraki ngo yari yarumvise inkuru yari yarumvise gukora kw'imana y'abisiraheli yari yarumvise buryo ki abisiraheli igihugu banyuzemo imana igihindura amatongo yari yarumvise buryo ki abanzi b'abisiraheli iyo babitambitse imana ibica ntawe ibajije ngo aterwe ubwoba n'uko bari mu kibaya yigira inama yo kubima inzira hagati abisiraheli ndabazi igihugu banyuzemo gihinduka umwira nkwiye kubakumira nkabima inzira bataragera mu gihugu ariko reka nkubwire satani nubwo yatwima inzira imana yaduhagurukije itanga inzira satani ararwana ariko ntabwo ari umuneshi satani azi kwitambika ariko kunesha gufitwa n'ivuga bikaba yategeka bigakomeye ntabwo uzahera aho satani yavuze kuzahera uzagera aho imana yavuze kuzagera abantu nka batatu banyumvise batere haleluya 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 ntabwo uzahera aho satani yavuze kuzahera ahubwo uzagera aho imana yavuze kuzagera ngo yigira inama yo kubabuza inzira kugira ngo bahere mu kibaya yisuzumye asanga nta mbaraga afite zatuma ashobora kuzitira abisiraheli kuko yari azi ko imana iri muri bo imurusha amaboko
hanyuma rero avuga ati nge ntambaraga ariko hari umugabo nzi wapfa kugerageza witwa Balamu abamutumyeho arambwira ati Balamu uri kureba mu kibaya Balamu ati ndi kuhareba uri kubona iki Balamu ati ndi kubona Abisiraheli ndashaka kugira ngo dukine diru ndashaka ko bahera hariya Balamu ati ubwo turakoresha iki Baraka ati nyine nawe uragerageza ubavume ese ntusanzwe uri umuhanga mu kuvuma Balamu ati ndagerageza ariko bariya Baraka ati iyo uvumye inka kwipfa wavuma ibishimbo bikuma bariya bakunanira ubwira ati nka n'inka ariko buriya n'ubwoko utavumika haleluya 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 Baraka ati niko kwerutse kuvuma ibishimbo bikuma bariya ntabwo washobora kubavuma Balamu ati ibishimbo ni ibishimbo kuko ntibizabona ubugingo ariko bariya bavuzweho nivuga bikaba bavuzweho nishobora byose Balamu ngo bari bamuzi nk'umuhanga dore ngo ko yari umuhanga mu kuvuma ariko nubwo ari umuhanga ni umuhanga ku bataravuzweho n'Imana nubwo ari umuhanga agerageza kuba Imana itavuzeho ari Imana yavuzeho ntabwo tuvumika ibyo kutuvuma birahari ariko ndashimira Imana itworosa bigafata ubusa twebwe ntabwo tubaho nk'uko abanzi bacu bashaka ahubwo tubaho nk'uko Imana yacu ishaka byo kutuvuma byo byari bihari ibuka inzobo bari baracukuye Toizina hard on ten. Toizina sogre de sante. The cement ties on it. The cement is fertilized. The kakugira ubwoba. Byamusinzire. Bwira Imana ngo ubwo nkunda nda mahoro. Bwira Imana ngo ubwo nkunda nda mahoro. Abangira mu bapfumu nibajeyo. Abatanga ibiguzi nibabitange. Abangambanira nibagambane. Ariko ubwo umwami Yesu nkunda. Abanyamugisha bariya ntabwo bavumika bahawe umugisha n'Imana ntabwo bavumika usaba se bayari ayiwe usaba se bayari tupiske shamefone sange Tewavumu imani tavumye Tewavumu imana ya hayu mugisha Tewavumu imani tavumye Tewavumu imana ya hayu mugisha Tewavumu imani tavumye Tewavumu imana ya hayu mugisha Tewavumu imani tavumye Tawafumu imana ya hayo Tawafumu imani tafu Tawafumu imana ya hayo mugisha Tawafumu imani tafu Tawafumu imana ya hayo Tawafumu imani tafu Tawafumu imana ya hayo mugisha ibyo kutuvuma byo birahari abarara amajoro ngo tutabyara barahari abafata amafoto yacu bakayatongera barahari ariko nta wavuma w'Imana itavumye haleluya haleluya amabwira Balamu tumva rero bariya kubavuma sinabishobora Balamu ati ariko wakwihangana kuherutse kuvuma ihene ikabyara igipfizi ejo bundi kwavumye ibirayi bikazamo kirabiranya wakwihangana ukavuma Balamu tumva rero ndagerageza ariko bariya ntabwo bavumika Balamu abwira Balamu ati ndiyemeze guhisimbura mu byizi kabiri ndaguhindagu ari kunyemerere ubamvumire Balamu tumva rero reka nkubwire ufite imfizi Balamu ati ndazifite Balamu ati noneho rero shaka imfizi zirindwi
tuje ku gasozi turebe ko twaje gutambira imana yabi bitambo ahari bava imbere turebe ko turabavuma bikemera baraka ati mfizi ndazifite ngo bafata imfizi zirindwi barazamuka bajya ku gasozi bageze ku gasozi baramagiye kubavuma imfizi amaze kuzica wo muri kumwe mumbwire ngo zingabo zapfuye twe tukabaho ngo agiye kubavuma imana avuga ati ngiye kugukosora agiye kubavuma imana ikora ku rurimi rwe iraruhindura aratangira ati navuma nte ari imana itavumye narakarira nte abitarakariye icyamba ngapfa ngabo bariya banya mugisha baraka ati niko barawanyweye kamboca baramati nta na surudu wiri mperuka rose twari tuvuganye ngo iki baramati nakubwiye ko imana iri muri bo iturusha amaboko imbabazi zayo ziruta ibitambo murekeraho baramati nakubwiye ko imana yawe igira ibambe irinda isezerano bajya guhaguruka bavuganye nayo yari irahiriye baraka bararakaye aho ati none bigende bite baramati umva uretse kurakara shaka izindi mfizi zirindwi ubwo zibaye cumi na zingahe abazi imibare mumfashe mwakabyaramwe zibaye cumi na zingahe ngo baja ku kandi gasozi bamaze gutamba baramara bitegera agiye kubavuma imana irongera ihindura ururimi aratangira ngo imana si umuntu ngo ibeshe si n'umwana w'umuntu ngo yishyuze ibyo yavuze no kubikora izabikora baraka ati niko bara agakanywe pirimusi baramati ni ukuri nta n'umusururu mperuka ibyo twemeranyije kutari kubikora baramati nakubwiye ko iri muri bo indusha amaboko iri muri twebwe ije bitubwira n'imirimo myiza igenda ikora abayivugana bibayibeshera nimubagira inama barekeraho yesu ashimwe ariko muracyafashwa nanjye narimba kumbuye mperuka mutari mu rusengero rwanyu humuri mu rusengero rwanyu kandi ubanza ndi mu bahanuzi baruhanuye ntabihanuye ya imana ishimwe ariko mbonye buri wese wicaye mu iri teraniro ari kwandikira imana ngiye kubona mbona marayika araje ari gutera ave imana irambwira ngo izanywe no gusubiza ibyifuzo by'umuntu wese warindiriye mu nzu y'imana niba hari ikintu cyiza imana ikoze kinejeje mbonye buri wese ari guhabwa umutaka imana irambwira ngo ibyago bije irinze umuntu ku giti cye tanze uburinzi butari ivangamutungo n'ubw'umuntu ku giti cye minota mirongo itatu irarangiye muracyafashwa baraka ati niko bara aka kanya uvuye kunywa kamboca baramati bati nta nubwo nanyweye n'umusururu ahubwo iri muri bo igihagarara ku ikundahiro yarahiye baraka ati none ubwo bigende bite baramati buretse kongera kurakara wehozana izindi mfizi zirindwi zibaye makumyabiri na zingahe ngo baja ku kandi gasozi barangije gutamba baramahagarara hakurya agiye kubavuma imana iravuga iti none ngiye kukwereka ko ndi imana ngo yaraje imukora ku maso baramara atangira ati ndamureba
ariko subu ndamwitegereza ntabwo ari bugufi mbonye mu Bisirayeli harimo intere haleluya n'ubwoko butura ubwo muri bwo harimo intere ibunditse amina amina amubwira ngo ka ntabwo bazatuza atari y'amahanga bari imbere baraka tingwiki Barama ati ntabwo bazatuza batari amahanga bari imbere. Baraka ati none nanje bazanjya. Barama ati bazakumenagura. Baraka umujinyi uramwica ararakara anyurukwe. Baramu nawe anyurukwe. Baramu ngo agere hepfo. Baraka ageze hakurya. Baramu yibuka ibihembo. Baramu yibuka ibihembo Baraka yamwemereye. Yibuka ukuntu yake yirije umunsi ashaka kuvuma Abisirayeli ntabishobore arangije ngo aribuka yibuka ko hari ibintu Imana yabo yanga araza za ari kwirukabwira Baraka ati buretse kurakara uzi impamvu twiriwe turi kubavuma ntibavumike Baraka ati niki Barama ati buriya Abisirayeli Imana yabo hari ibintu yababujije bivuze ngo bibeshe bakabikora yabava imbere ushaka kubavuma wese akabavuma murokore niba ushaka kurama niba ushaka kuba I gross neted a growth mu mugambi w'Imana irinda iby'Imana yakubujije buriya hari ibintu bibiri bitera Imana kurinda umuntu icambere nico wakoze nico uzakora kandi iki Imana yakubujije Desine kopi kaisonene. Iyo hangaye ukagikora. Ibyo ari byaragutinye biragutinyuka. Buri iki Imana yakubwiye kirindwa n'iki Imana yakubujije. Muranyumvise kangasubiremo. Iki Imana yakubwiye kirindwa n'iki Imana yakubujije. Baramu arasabwira Baraka. Buri Abisirayeli batandukanye n'andi mahanga. Bajya guhaguruka hari ibintu Imana yababujije kugira ngo izabane nabo icambere yababujije kwivanga n'andi mahanga icakabiri yababujije gusambana icagatatu yababujije kunywa inzoga icakane yababwiye ko batakwiye kugira izindi Imana mu maso ya Barama ati none bigende Baraka ati none bigende bite Barama ati nta bakobwa ufite babamo wabo kazi bamenyereye gusambana gutegura inzoga tuzitereke imbere ya Israheli basinde ubundi basambane n'abakobwa ba Moabu nibamara gutinyuka gukora iby'Imana yababujije Imana ubwayo irabiyicira twebwe tutagize ico tubatwara Baraka ati byo ndabishoboye abakobwa bambara ubusa ndabafite inzoga ndazifite nshoboye guterekera ibigirwamana tega amatwi unyumve Hari ukunda abakobwa b'Abisirayeli bambaraga. Hari n'ukunda abamo wabo kazi bambaraga. Abisirayeli barambaraga bakikwiza. Abamo wabo bambaraga ubusa. Hanyuma Baraka ategura abakobwa b'abamo wabo. Abaterekare abambika ubusa. Ategura ibigirwama. Arangije ashaka inzoga. Abasore b'Abisirayeli babwira Mose batimo. Nibyo koko Imana adukuye muri Egiputa ariko aba bakobwa ntiturabihanganira ngo bibagirwe isezerano batangira kugirana ubushuti n'abamo wabo barasamba n'abanywa inzoga bakikubita imbere y'ibigirwamana Imana ubwayo irababara iki Imana yakubujije iyo ugikoze kihutisha ibyago ngeza ahantu haryoshye tugiye gusenga hanyuma Imana ubwayo yarababaye irangije ngo yizanira mugiga mukigira bica itegeka Mose ngo nabwire abatware nabubwa abakoze ibyaha babiyicire Abisirayeli ngo barapfa mukigira bica hafi inzove ebyiri n'ibihumbi bine abarokotse bagira ubwoba bwo kwicara mu ihema ahubwo ngo bicara ku muryango w'ihema bari kurira bari kwibuka buryo kibarenze ku isezerano bakaba kibigirwama bari kwibuka buryo ki Imana yagiye bakorera ibitangaza bo bakaba bayihembye gusubira inyuma igihe ngo bari kwikurira buri wese ari kwibaza ari gusubiza amaso inyuma hanyuma ngo haboneka umukobwa
w'umumediyani kazi witwa Kosi araza asanga abisiraheli ngo bari kurira aravuga ati nubwo mwarira ntabwo mwari mwashira gahunda yacu ni ukubamara ngo batambuke imbere yambaye ubusa bari kurira buri wese ariko ngo mana mbabarira uwo mukobwa ngo aratambuka bibira ngo uwo mukobwa yitwa Kosi igihe atambutse haboneka umusore w'umwisiraheli warangaye witwa Zimurinda abonye uwo mu Mediyani kwihangana biramunanira ahaguruka mu bandi akurikira wa mu Mediyani kazi ngo amufata ukuboko amwinjiza mu ihema tega amatwi wumve arahangara amwinjiza mu ihema abandi batinye kwinjira mu ihema warahangara afata uwo mukobwa amwinjiza mu ihema aha abandi batinye waragenda hakorera ibyaha aha abandi bubashe waragenda hakorera ibyaha murokora uzirinde gukorera ibyaha ku ihema uzirinde gukora imana mu jisho ngo aragenda mwinjiza mu ihema ariko ko ari kumwinjiza mu ihema ngo hari umusore w'umwisiraheli witwa Feniyasi wari wabaye maso Feniyasi wari wahaye agaciro iby'Imana yabakoreye ngo arabacunga abona binjiye mu ihema Feniyasi ishaka riramufata Mana ikeneye ko tugira ishaka Mana ikeneye ko tuyirwanira ishaka Mana irashaka kudashigikira igozi z'ibibi haguruka mu gihe cyawe Imana ikeneye bahaguruka batabajije abandi Mana ishaka abagwani Imana ishaka tawe arebyeho haguruka mu gihe cyawe urwandira Imana ishaka Feniyasi ngo abakurikira mu ihema atora icumu munyemerere tugiye gusenga atora icumu ngo abakurikira mu ihema asanga bararyara twifurije kuba Feniyasi tuzigere ureberera amakosa ari gukorerwa mu nzu y'Imana tuzigere ushigikira umunyabyaha tuzigere uhamaba ku munyabyaha Feniyasi ngo arabakurikira asanga bararya Feniyasi yibuka aho Imana yamukuye ahagaciro ku Imana yabakiriye neza Feniyasi ngo arabakurikira arangije azamura icumu ishaka riri kumurya mu nda ararizamura arangije ngo ararimanura n'umushinya ari kubita uwo musore Zimurinda ngo riramanuka rirenga Kosi ngo rifata n'ubutaka ako kanya Imana igifata ijambo ntabwo munyumvise de ako kanya Imana ifata ijambo Imana yari yaracecetse ariko ibonye Feniyasi ishaka rwanyu ngo ihita ifata ijambo iravuga ngo mo Feniyasi sinamukurira mwaho andwaniye ishaka atumye ntarimbuza abisiraheli mugiga kubwibyo mugiga zanjye ndazijyanye iyo urwana Imana ishaka Imana yirukana ibyago iyo urwana Imana ishaka igihugu kigira amahoro Imana ikeneye abantu bahaguruka ntibarebere Imana ikeneye abantu babwiza abantu ukuri Imana ikeneye abantu biyumva mu ishaka Feniyasi ngo Imana ihita ibwira Mose ngo mo mbonye umugabo umaze umubabaro atumye mugiga zanjye nzija kandi si ibyo gusa sindamukurira mwaho muhaye n'isezerano icambere muhaye isezerano ry'amahoro kandi rizamubera we n'urubyaro rwe kuko yarwaniye Imana ishaka agatuma ntarimbura abisiraheli haleluya haleluya mwakire neza ijambo ry'Imana munyemerere ubika umutwe wawe aho wirigwa warwanira Imana ishaka mubo mukorana wabera Imana Feniyasi subiza amaso inyuma ibyo kukwica byari bihari reka kureberera abanyabyaha mu gihe cyawe haguruka utabajije mu gihe cyawe haguruka ukorera Imana muhaguruke dusenge turi ku ntego y'ijambo ivuga ngo kugira ishaka mu murimo w'Imana Imana ikagushigikira iyi Imana tuyirwanira ishaka ko mutari kunsubiza iyi Imana tuyirwanira ishaka oya iyi Imana tuyirwanira ishaka hagarara aho abandi bananiwe guhagarara kora ibyananiye abandi ijuru tujyamo ntabwo ari imvangamutungo wireba ku bandi hagaciro iby'Imana yakoze mu gihe cyawe uhaguruke wari kugwaho Satani yari yaravuze ngo uzaba Imana irahakurenze tugiye gusenga buri wese azamuye amaboko tubwire Imana ngo dushoboze kukubera Feniyasi dushoboze kukubera Feniyasi abasambanyi tubabwize ukuri abaroga tubabwire ko bazarimba
kwibuka dushoboze kukubera Feniasi abarara mu tubyiniro tubabwire ko bazarimbuka mureke tubere imana Feniasi data mu izina rya Yesu uri imana ihambaye uri imana ikora kera bakwiringiraga bari bari mu mahoro tubufite bitifuzi ni murengezi mana Aburahamu Isaka na Yakobo imana yumva Imana ikora Imana itabara twagiye tubona ineza yawe waturinze bwije uturinda buteye twahuye n'ibyo kutwica ntibyatwica abadayimoni baraduhagurukiye uduhagararaho baturwaniye intambara tudashoboye ba Baraki bashatse kuduheza mu kibaya bashatse kuduheza mu kibaya ba Baraki bashatse kuduheza mu kibaya Tuzigere wicuza kuba wararinze aba bagabo Tuzigere wicuza kuba wararinze aba bagore Tuzigere wicuza kuba wararinze aba bakobwa Turashaka kukubera Feniasi Turashaka kukumara umubabaro Turifuza ku ibyago byava muri iki gihugu Tugukuriye ubwatsi Tobesafe na Gerenetari Amaboko yacu azagukorera Tugukomeye mu mashi Tugukomeye mu mashi Hallelujah. Ariko Imana iravuze ngo nimuhumure ntabwo muri mwenyine muri kumwe Manihaye to bene centre de taille des son état buri wese uri mwiri teraniro imuhaye imbaraga zo kunesha ibyaha Imana iravuze ngo buri wese mushoboje gukora ibyananiye abandi Imana iravuze ngo muhaguruke mukore yiteguye kubashigikira mureke la dodren cyagambire kuri buri wese zagikore Imana iravuze ngo nta na kimwe yavuze itazasohoza buri wese Imana iramukunda mwirinde ibyaha kandi mutera intambwe Imana isabana namwe Imana ikijije abarwayi mbonye hari abantu bari kuruka amarozi mbonye hari abantu zofone drade tare desoneda imbere yabo hari umwijima ariko mbona marayika azanye umuco Imana twakiriye umuco buri wese niyakira umuco akomera Imana amashi twakiriye imbaraga zo kunesha twakiriye imbaraga turashaka gukora ibyananiye abandi turashaka guhaguruka abandi barangaye turashaka gukora ibyo Feniasi yakoze turashaka kubana n'ima uko Feniasi yarwana Imana ishaka Imana ikamuha amasezerano turifuza gukora maze ukaduha amasezerano tugukomeye mu mashi tukuvugirisha imondo urakabyara agaheka ntituzakuvaho none n'iteka ryose Amen. Amen. Amen.